Mugabo usaba bogisi ya rigani kugeza amagingo akaba atarayironka. Sigaye nza kureba abanyamakuru mu ijoro. Mugabo nabuze ibitotsi, nabuze amahoro. Banyarwanda, banyarwandakazi. Rigani Rigaju aka kanya ahise agusanga ahangaha. Araje, Rigani araje. Oya, aramutse aje. Ndabitumye abana batanguye gusimba kandi. Oya, aramutse aje aka kanya wabyumva ute? Byanezeza. Byakunezeza. Ego. None se weho bitewe hari nuko wiyumva cyangwa se nuko wumva ibintu bigiye bitandukanye kuri wowe, ibintu wumva yuko wenda hari bitashoboka, ariko abantu muri rusange ni iki wabizeza mu bintu mazemo igihe kitari gitoya uhiga ariko kugeza n'izi saha utarabibona? Ikintu nabizeza, mugabo mfatanyije nabo, nkafatanya mugabo n'abanshigikiye kunyumva, abaneza amatwi, njyewe bitewe n'ikizere mfise, nizeye neza ko Rigani Rugaju nzomubona, kuko binanze je nzajya kuri RIB, nibyanga nzajya kuri RIB bamwakure. Ko ubwo se uzajya kuri RIB babwire ko uje gushaka iki? So mbifatanyijwe n'abaganga mugabo bankurikirana, ntekereza neza ko bizokunda neza cyane, mugabo bakamfasha, ntekereza neza yuko mugabo bazonyumva, ntekereza neza yuko Rigani Rugaju ntabwo bizoshika kujya kuri RIB, ahubwo azonyumva. None se uzajya kuri RIB gukora iki ko nta cyaha gufitiye, ko nta n'ikintu? Nta cyaha afise, ariko none mu gihe yumviriza neza yuko njye yumviriza ko byamugezeho, yabyumvirije akanga kuza, nzoja kuri RIB. Uzajya kuri RIB uvuga bamuhamagara azatabara ubuzima bw'abana banje. Ego. Ikibazo rega ni abantu bagenda bavuga yuko wenda mugira icyo muhuriyeho, nicyo kibazo. Uvuze? Hari abantu bagenda bavuga yuko wenda wowe na Rigani mushobora kuba mwarahuye, akaba ariyo trick wowe wakoresheje umukingira ikibazo uvuga ko mutahuye. Oya, ntabwo ntigeze mura nawe. Sinahuye nawe, niyo mpamvu muraba nasaze, niyo mpamvu muraba izi mihanda nirwa nazigaragura. Yes, ndagusuza cyane wowe dukurikiranye kuri Trend 250 cyangwa se Trend 250. Amahoro y'Imana bane namwe aho muherereye hose. Uyu munsi noneho twaje ahangaha kuri Trend, twaje gusura wa mukobwa cyangwa se wa mama utwite inda y'impanga, ariko akaba akeneye ubufasha bwinshi cyane cyangwa se ibintu bigiye binyuranye asaba, ariko abanyarwanda bafata ko ari ibintu bidashoboka cyangwa se bikakaye, mbese ubona nawe bidashoboka. Turakwakiriye unibwira abantu bashyashya baje kuri Trend 250. Murakoze cyane. Mugabo ni Mukaregisi. Ni Mukaregisi. Mugabo uhora ubatabaza. Mugabo uhora ubatabaza kugira ngo mumufashe. Ni Mukaregisi uhora mugabo usaba bogisi ya rigani kugeza amagingo akaba atarayironka. Sigaye nza kureba abanyamakuru mu ijoro. Mugabo nabuze ibitotsi, nabuze amahoro. Banyarwanda, banyarwandakazi. Amazina ni Mukaregisi, mufashe. None se wenda hari igihe umaze urimo gutaka kuri social media utakamba ku banyarwanda cyangwa se n'abandi bagiye batandukanye, ni iki byakugejejeho cyangwa se mbese ni iki cyabikugejejeho? Ni iki byangejejeho? Ni iki byangejejeho? Byangeza kuki? Mwebwe bafana mugabo abantu nizera. Abantu nizera numviriza neza yuko mugabo mukwiye kumfasha. Aho kugira ngo mumfashe, ahubwo mugenda mukinege ngo nibizokunda, ngo bagiye kuroga ngo Rigani Rugaju. Se kubera ikibasi? Ase abantu bagenda bavuga ngo ugiye kumuroga. N'abantu bakomeza kwiga abantu. Numviriza n'umutwe wovaho. Ihangane. Kubera ikibasi umuntu ariko arabasaba ubufasha, kubera iki mutomufasha? Kubera iki mukunda imirambo? Kubera iki mugabo mukunda abapfu? Ubu nimwumviriza ngo napfuye muzatangura ati mugabo Mukaregisi yapfuye, Mukaregisi mugabo none muzoza gutabara muzahuruza mugabo muzi. Mu gihe nyiri muzima mutarimo muramfasha. N'abanyamakuru mwe mugenda ndikumviriza nataye umutwe. Kubera iki? Ihangane rero, ibintu nyine urumva biba byagoranye, ariko hamwe no gusenga bizashoboka, cyangwa se tuvuga ati hamwe no kwizera Imana bizakunda. Ese nk'abantu bagumye kuvuga ati ngo wewe ngo urashaka kuroga rigani, sujya ubibona ko bajya babivuga mu makomenti, Abanyarwanda barakaniye babivuga ntandi majambo, ntandi majambo yo mu kanwa kabo. Nifuza kumuroga ngo ye. Ese muri kumviriza ayo majambo mani ko mana yanje? Urabyumva ute? Mba numviriza byanshajije. Kweki bakunda gukoresha amajambo mabi? Kwa kugira ngo mufashe umuntu mugakoresha amajambo mabi. Mwamfashije basi. Kamerama mugerageze munyegere. Ngiye gupfukama nsenge. Nsabe rigani bogisa n'isengeri. Ngiye gupfukama nsenge. Nitaye ku binshi intege. Ngiye gupfukama nsenge. Nsabe rigani bogisa n'isengeri bitameshe. Ngiye gupfukama nsenge. Kugeza igihe mugabo azonyumviriza. Watubwiye yuko umugabo wawe yigeze kumuhamagara, ese na n'ubu nawe ntabwo aramufata? Ntabwo aramutora, ariko sinzi ikibazo kirimo. Akiya iyo amwakuye kuno telefone ya misimbuka isimbuka ninyuramo, nimba afisi yariyo, nimba yafisi atariyo sindabizi. Ego wowe iyo ubonye wenda ibyo bintu biri kukubaho na mugabo wawe areba cyangwa se agira nuko, mbese wowe umugabo wawe abyifata mu Regis nawe byaramuyobeye. Kuryo twagiye kwa muganga, mugaba ari nka itekereza, mugaba niba umuntu ari hariya nkaca nkurura nkumviriza ariko aranukira, mugaba nkabikurura nkumviriza mbuza amahoro kugeza igihe atashe. Byaramucanze. Ariko nawe siwe, sibyo? Nawe siwe, kandi hamwe no gusenga Imana izagenda ibikora. Ese ngabantu wabwira iki ngabantu bavuga ati iyo nta yawe yatumije urarikira undi mugabo utari mugabo wawe, yatumije urarikira umuntu mutarahura, yatumye urarikira umuntu mutaravugana, wowe iyo bavuze gutyo niki kiza mu bwongo bwawe bwa mbere? Mba numviriza mbafashe nkabafatisha intoki ziwanje, mugabo nabafata nkafata mu muzi zabo nkabazamura, kuko nta kiza banyifuriza, nta kiza bakwifuza, nta kiza mugabo banyifuriza. Bigabanuka ibijuju, mugabo niba bijuju, njye ndabivuze nimwe bijuju, ntago ari jewe kijuju. Mwe mumviriza ko umugore utwite mugabo nkaje ufise inda ingana uku, mukumviriza neza yuko inda yiwanje yavamo, mugabo muri bijuju. Urumva ni ibintu byawe. Nikomeza kuncira kiteka, nikomeza kuncira urubanza, nikomeze ndabiyame. Ese wowe byibura urebye ukuntu wowe urelaxinga hano kuri iyi mihanda, cyangwa se wumva kuri iyi mihanda ukuntu ibibazo biba bihagaze cyangwa ukuntu biba bimeze, ubyumva ute? Wakwiyumva ute rigani rigaju aka kanya ahise agusanga ahangaha? Araje rigani, araje. Oya aramutse aje. Ndabitumye abana batanguye gusimba kandi. Oya aramutse aje aka kanya wabyumva ute? Byanezeza. Byakunezeza. Ego. None se weho bitewe hari nuko wiyumva cyangwa se nuko wumva ibintu bigiye bitandukanye kuri wowe, ibintu wumva yuko wenda hari bitashoboka, ariko abantu muri rusange ni iki wabizeza mu bintu mazemo igihe kitari gitoya uhiga ariko kugeza n'izi saha utarabibona? Ikintu nabizeza mugabo mfatanyije nabo, nafatanya mugabo n'abanshigikiye kunyumva abaneza amatwi, njyewe bitewe n'ikizere mfise nizeye neza ko rigani rugaje nzomubona, kuko binanze je nzajya kuri RIB, nibyanga nzajya kuri RIB bamwakure. Ko ubwo se uzajya kuri RIB wabwire ko uje gushaka iki? So mbifatanyijwe n'abaganga mugabo bankurikirana, nekereza neza ko bizokunda neza cyane, mugabo bakamfasha, nekereza neza yuko mugabo bazonyumva, nekereza neza yuko. Rugaju ntabwo bizoshiga kujya kuri RIB, ahubwo azonyumva. None se uzajya kuri RIB gukora iki ko nta cyaha gufitiye, ko nta n'ikintu nta cyaha afise? Ariko none mu gihe yumviriza neza yuko njye niyumviriza ko byamugezeho, yabyumvirije akanga kuza, nzoja kuri RIB. Uzajya kuri RIB uvuga bamuhamagara azatabara ubuzima bw'abana banje. Yego. Ikibazo rega ni abantu bagenda bavuga yuko wenda mugira icyo muhuriyeho, nicyo kibazo. Uvuze? Hari abantu bagenda bavuga yuko wenda wowe na Rigani mushobora kuba mwarahuye, akaba ariyo trike wowe wakoresheje umukingira ikibaho uvuga ko mutahuye. Oya, ntabwo ntigeze mpura nawe, sinahuye nawe, niyo mpamvu muraba nasaze, niyo mpamvu muraba izi mihanda nirwo nazigaraguramo. Ego. Niyo mpamvu kubera utarahura nawe. Uba wumva bimeze ute mu gihe wabyaye neza abana bawe kandi bakaza bameze neza utarabonye Rigani? Ntabwo byokunda, ntibyonashoboka, ntibizonabaho. Ntuye nta cyizere wifite, ni paka Rigani ngabo aze? Ego. Ego. Ko numva se nibyanga nzajya njye no kumwirabira ku kazi kiwe, nukumviriza ngo ni umunyamakuru. Nzaperereza ahantu akora, njye Rigani Rugaju niwanga kuza amakuru wayumvirije nzaza kukwirabira. Uzaza kumwirebera? Yego. None ubwo ugezeyo ngo ku kazi ke akakubaza ngo uje gutora iki hano, akavuga ko atakuzi dore ko mucana. Cyane na mbere yo kumbaza ayo majambo yose naba nahubujemo bogisa yiwe, naba nayikuyemo kare, ubundi akambaza ibindi bibazo nyuma. Mbese bogisa ubwo we ntabwo wamushaka, urumva waba ukimugeraho ugahita umukuramo bogisa, ubwo se wayimukuramo gute? Nukugenda nkaca ndafata ipataro nkamanura nkahita mfata bogisa yiwe, nkaca ndayikuramo nkongera nkamwambika umuzu ziwe neza, nkaca ndamukuramo isengeri. Ubwo se ushatse kumurebera ibintu koko? Ibinyoni byiwe mbirabye nka kirasa hari ingorane, mbirabye ubuzima bw'abana banje mugabo bukaba buzima hari ingorane. Ntacyo ntakora. Ntacyo ntakora. Ngaho gira icyo wisabira abanyarwanda muri rusange dusoza ikiganiro. Abanyarwanda, abanyarwandakazi, abanyarwanda mudukunda mudukurikirana, abanyanga, abankunda, nifuza neza yuko mugabo mwasharinga iyi video igashika kuri Rigani Rugaju kugeza igihe mugabo aziye akandaba akamabogisa yiwe n'isengeri. Mugende mugabo abafana ba Rigani mwese mugabo mumubwire turabe yuko byibura ubuno buzima nazobuvamo amahoro mugabo ntabupfiriyemo. Murakoze. Yes, murumva rero mutabare ubuzima bw'umwana, mutabare uyu mwana w'umukobwa ufite ikibazo kimeze gutya kugira ngo byibura namwe ubwanyu Imana izagire icyo igenda ibibukiraho ko hari ubuzima bw'umwana cyangwa se bw'ikiremwa muntu watabaye. Turabakunda cyane rero mwebwe mugumya kudukurikirana mukora subscribe buri kimwe cyose. Ciao ciao.